amasomo n'inyigisho ku munsi mukuru wa Pentekosti umwaka wa liturujia A. Ayo masomo ni iryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 2 umurongo wa 1 kugera ku wa 11, isomo rya mbere. Zaburi ni 104 103 mu dukubo. Isomo rya kabiri ni ryo mu ibaruwa ya mbere mutagatifu Pawulo umwandiki abanyakorinto umutwe wa 12 umurongo wa 3b kugeza ku murongo wa 7 n'umurongo wa 12 kugera ku wa 13. Hari igisingizo cya Roho Mutagatifu ni Evanjili yanditswe na Mutagatifu Yohani umutwe wa 20 umurongo wa 19 kugera ku wa 23. Isomo ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umunsi wa Pentekosti turagera, bose bakaba bakoraniye hamwe. Ako kanya umuriro umeze nk'inkubi y'umuyaga uva mu ijuru maze wuzura mu nzu bari barimo. Nuko haboneka indimi zisa n'iz'umuriro zigabanya zijya kuri buri muntu muri bo. Ubwo bose buzuramo Roho Mutagatifu batangira kuvuga mu zindi ndimi uko Roho abahaye kuzivuga. Aho rero Yerusalemu hakaba Abayahudi bubahaga Imana bari baraturutse mu mahanga yose ari munsi y'ijuru. Ngo bumve urwo rusaku, rubanda rwose barakorana maze barumirwa, kuko buri wese yabumvaga bavuga mu rurimi rwe bwite. Barashoberwa batangara bavuga bati, mbese abose bavuga se Abanyagalileya? Bishoboka bite se ko buri muntu muri mwe abumva bavuga mu rurimi rwe kavukire? Baba Abapariti, Abamedi n'Abelamu, baba batuye muri Mesopotamiya, muri Yudeya no muri Kapadosiya, muri Ponti no muri Aziya, muri Furugiya no muri Pamfiliya, mu Misiri no mu turere twa Libiya duhereranye na Sireni, baba bashyitsi baturutse Roma, Abayahudi kavukire n'abayoboke b'idini yabo, Abanyakireta n'Abarabu, twese turabumva bamamaza mu ndimi zacu bwite ibitangaza by'Imana. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nyagasani wohereza umwuka wawe bikaremwa, maze imisusire y'isi ukayihindura mishya. Mutima wanjye singiza Uhoraho, Uhoraho Mana yanjye uri igihangange rwose. Uhoraho, mbega ibikorwa byawe biraba byinshi, ngo biraba byinshi, isi yuzuye ibiremwa byawe. Ubivanamo umwuka bigahwera, bigasubira mu mukungugu byavuyemo. Wohereza umwuka wawe bikaremwa, maze imisusire y'isi ukayihindura mishya. Ikuzo ry'Uhoraho riragahoraho ubuziraherezo. Uhoraho arakishimira ibikorwa bye. Icyampa ngo umuvugo wanjye umunyure, maze Uhoraho ambere isoko y'ibyishimo. Nyagasani wohereza umwuka wawe bikaremwa, maze imisusire y'isi ukayihindura mishya. Isomo ryo mu ibaruwa ya mbere mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Abanyakorinti. Bavandimwe, nta wavuga ngo Yezu ni Nyagasani atabibwirijwe na Roho Mutagatifu. Ingabire ziranyuranye, ariko Roho ni umwe. Muri Kiliziya kwitangira abandi biri kwinshi, ariko Nyagasani ni umwe. Uburyo bwo gukora buri kwinshi, ariko Imana niyo itunganya byose muri bose. Koko rero buri wese ahabwa kugaragaza ibyo Roho w'Imana mukoreramo, ngo bigirire akamaro bose. Mu by'ukuri umubiri ni umwe kandi ugizwe n'ingingo nyinshi, ariko izo ngingo zose nubwo ari nyinshi zigize umubiri umwe. Niko bimeze no muri Kristo. Twese twabatirijwe muri Roho umwe ngo tube umubiri umwe. Twaba Abayahudi cyangwa Abagereki, twaba abacakara cyangwa abigenga, twese twuhiwe Roho umwe. Iryo ni ijambo ry'Imana. Indirimbo y'igisingizo cy'iyobera rya Roho Mutagatifu. Ngwino Roho Mutagatifu uze mu mitima yacu, maze uduhe umucyo wawe wo mu ijuru. Ngwino mubyeyi w'abakene, ngwino we soko y'ingabire, ngwino rumuri rw'imitima yacu. Uri umuhozi usumba bose, uri umushyitsi muhire wa roho zacu, uri ihumure rigarura ubuyanja. Niwe buruhukiro bw'abanyamiruho, niwe ucubye ubushyuhirane
niwo uhanagura amarira y'abarira. Yewe garumburi ruhire, ngwino urwuzuze mu mitima y'abayoboke bawe bose. Utaduhagarikiye umuntu ntacyo yashobora, nta n'icyo yagira cyiza. Sukura ibyanduye, sukira utuzi byumiranye, uwo muri nkomere. Urushya imitima ikomeye, ususurutse imitima ikonje, ugarura imitima yayobye. Abakwemera bose kandi bakakwizera, bahingabiriza bintagatifu uko ari indwi. Urabahe n'igihembo cy'ibyiza bakoze, uzabaha amaherezo mahire y'agakiza, ubahe n'ibyishimo bidashira. Amen. Alleluia, alleluia. Ngwino Roho Mutagatifu usanganye imitima y'abayoboke bawe, maze bagurumane umuriro w'urukundo rwawe. Alleluia. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu kwanditswe na Mutagatifu Yohana. Ubwo hari nyuma y'urupfu rwa Yesu, ku munsi wa mbere ku cyumweru nimugoroba, inzugi z'abigishwa bari bateraniye zari zikinze bitewe no gutinya Abayahudi. Nuko Yesu agira atya, araza hagarara hagati yabo arababwira ati, nimugire amahoro. Amaze kuvuga atya abereka ibiganza n'urubavu rwe. Abigishwa babonye Nyagasani, ibyishimo birabasaga. Nuko Yesu yongera kubabwira ati, nimugire amahoro. Nkuko Data yantumye, nanjye ndabatumye. Amaze kuvuga atya bahuhaho arababwira ati, nimwakire Roho Mutagatifu. Abo muzakiza ibyaha bazabikizwa, abo mutazabikiza bazabigumana. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Yesu Kristo akozwe. Yesu Kristo akozwe. Yesu Kristo akozwe. Yesu ni Nyagasani, ni Nyagasani. Yesu ni Nyagasani, ni Nyagasani. Yesu ni Nyagasani, ni Nyagasani. Ngaya magambo ya Pentekoste. Ngubwo ubutumwa bwayo. Kwamamaza ko Yesu ari Nyagasani. Uyu munsi rero, kuri umunsi wa Pentekoste, kuri iki cyumweru cya Pentekoste, Kiliziya yose irasenderezwa Roho Mutagatifu. Ntagomba kwikura kuri iyo lisiti nkuko nkunze kubibwira abantu. Nawe uru rugingo rwa Kiliziya. Ibyiza byose Roho Mutagatifu ashaka gukora muri Kiliziya, arashaka nawe kubigukoreramo, arashaka nawe kubikwereka. Ikibazo si we, ikibazo ni wowe. Uramwemerera se? Uremera kuva none kuyoborwa na Roho Mutagatifu aho kuyoborwa n'irari ryawe bwite? Uremera gupfa ku cyaha? Ubwira Roho Mutagatifu uti, akira ibiganza byanjye unyiyoborere, umuhereze n'ingingo zose, nizo tudatinyuka kuvugira mu ruhame. Nta na rumwe usize uti, kuva uyu munsi zibaye izawe, niwo uzanyiyoborera. Akira umutima wanjye usendere. Nta kindi nkeneye gukora kitari igikorwa cyawe, Mana Roho Mutagatifu, mu izina rya Nyagasani Yesu. Niba koko umwiyeguriye utyo, urabona ko ibitangaza bitangira mu buzima bwawe. Kandi igitangaza kiruta ibindi Roho Mutagatifu akora mu buzima bwawe ni ukukuzura, maze wa mujinya ntubone aho wongera gukwirwa, aho wongera kujya mu buzima bwawe. Umujinya akabugukiza, akawukuvanamo. Irari rikabura aho rijya, kubera ko Roho Mutagatifu yakuzuye. Nuko bose buzura Roho Mutagatifu, bose nta n'umuvuyemo, kandi hose akakuzura. Ye kuva ku musatsi kugera ku birenge, Roho Mutagatifu akaba ari ukwiyoborera, akakubamo ukamubamo. Nta muntu Roho Mutagatifu yuzura ku gahato, ariko abo yuzuye kandi arabuzura. Kandi si ibikino, Roho Mutagatifu ni muzima. Yesu Kristo amuha abamwemera kuva ku munsi wa Pentekoste. Ibyo ngibyo ni ukuri kandi ntawe ushobora kubihindura. Niba ushaka rero ko ibyo bitangaza bya Pentekoste bikuzurizwaho, ngaho tega amaboko, Roho Mutagatifu agusendere, ubuzima bwawe buhinduke.
ubuzima bwawe buhinduke, ingoyi z'ibyaha zicike. Ni umunsi wo guhinduka, ni umunsi wo kuvuga bundi bushya Pentecost. Kuzura Roho Mutagatifu nicyo bisobanura. Umuntu uhingutse yuzuye umujinya aje kugucyurira cyangwa kukugirira nabi. Urakaza yuzuye roho mbi z'umujinya, unakaza yuzuye roho mbi z'ubusambanyi. Ati ndabimusaba, natemera ndamufata ku ngufu, nashaka kwanga kandi ndamwica birangire. Roho mbi z'ubusambanyi zamusendereye. Ni bangahe se dufite muri kiliziya zuzuye zityo? Biteguye gukora ibi, guhemukira abantu bose banze ko basambana nabo. Abiteguye kugira nabi ni bangahe muri kiliziya yacu Gatolika ntagatifu? Abo bakristo muturanye b'abarozi, amuturanye b'abarozi kandi batanditse no kujya mu misa. Abafite akanwa kabeshya, babeshyera abandi ngo bakunde babagusha bw'ibyago, banga niki? Abo bose Roho Mutagatifu yiyemeje kubahindura niba babyemeye. Ariko nyamara urimo kumva ibi, Roho Mutagatifu niwe wabwira mbere na mbere yo kureba abandi. Dore hariya hari abarozi, ese nk'abariya basambanyi bo bakora iki muri kiliziya? Niho wareba wowe biti uhagaze ute? Roho Mutagatifu aragusendereye cyangwa nawe wuzuye irari? Kumva wakwijugunya ku kintu nako ukakijugunyamo. Umuntu ntatinyuka no gusingira ibintu, gusingira inyamaswa, byose irari ryamurenze. Ariko ziko ko umuntu akorera shitani igenda nawe imukorera ishyano, ikaguhindura nk'ikigoryi, ugakora n'ibyo utazi ko wabikoze, ukageraho ari ikuyobora burundu. Pentecost rero ni umunsi wo guhinduka, abantu bashya, kuzura Roho Mutagatifu. Bose buzura Roho Mutagatifu. Niba tutemeye kuzura Roho Mutagatifu kuri ubwo buryo, ngo ingeso mbi zipfe, Roho Mutagatifu ari we twiyoborera, nk'uko Pawulo Mutagatifu abivuga mu ibaruwa yandikiye Abanyagalati umutwe wa 5 umurongo wa 24, ati abakristo Yesu babambye ku musaraba umubiri wabo n'ingeso mbi n'irari. Niba tuyobowe na Roho, nitubeshweho na Roho. Hanze y'ibyo, Roho Mutagatifu ntashobora kutwuzura ku bundi buryo. Ibindi biba ari nka bya bindi nyine Yesu azavuga, nkunda gusubiriramo abantu muri Mateyo 7:21 kugera kuri 23. Bamwe bavuga ngo ese ngo ntitwahanuye mu izina ryawe, ntitwigishije mu izina ryawe, ntitwari abasaserdotise, ntitwari ibi n'ibi. Ati nimumve imbere mwa ozizi ibi bimwe sinigeze mbamenya. Igihe Roho Mutagatifu adusendereye atubuza, aduca mu gukora ibibi. Nibiyo ngo ikiziritseho icyo uri cyo cyose, Pentecost nta kiri bukumarire. Ntabwo Roho Mutagatifu ari byo Roho Mutagatifu ashobora gukora mu kigo cyawe. Ntabwo ari uzaza gutega ibiganza. Utega ibiganza si byagenze gute? Warekuye ibindi. Ngaho rero muri iyi Pentecost rwose itugatuge, ugutuze izo ngo zose zakuboshye amateka yawe yose kugeza none, cyangwa se hato na hato, rimwe na rimwe, iminsi iyi n'iyi, maze Roho Mutagatifu agusendere wowe wese iminsi yawe yose, ibihe byose. Niba Roho Mutagatifu aragusendereye, afite ibyiza byakuzanira. Ibyiza bya Roho Mutagatifu ni ingabire ze, akagusiga amavuta ye, ugahumurira abandi urukundo rwa Yesu, ukabaganisha kuri Yesu, uko Roho Mutagatifu ubwe abigushoboza. Buri wese rero niyirekure, maze Roho Mutagatifu amusendere, agutuse, amufashe kugutuza ingoyi z'ubugome mu mitima ye. Koko umuntu ahazwe akomeza umugome, ariko hari ibintu umva, ese kuko Yesu azatugira ate koko bavandi? Bishoboka bite?
urahekenya Yezu? Niba tubivuze ugahekenya name bishoboka bite? Wasomera ku nkongoro y'umukiro n'iy'urupfu se bikagenda? Abakristo Yezu babambye ku musaraba ingeso n'irari ryabo n'umubiri wabo. Abo ngabo rero niba ari umutagatifu asendera yayobora mu mukiro kandi akabahinga birashaka, akabambika indabo, akabengera n'ikuzo ku buryo bunyuranye ubwo yishakiye, kugira ngo izina rya Yezu Kristo rivugwe ko Yezu ari Nyagasani. Iyo rero Yezu akubohoye aguha ubutumwa, nkuko yabohoye Pawulo ku bugome, Pawulo intumwa mutagatifu, akamuha kuvuga izina rya Yezu kugeza ku mpera z'isi, aho yashoboye kugera hose. Nawe rero niba Yezu akubohoye no kugira ngo akugire intumwa ye. Intumwa za Yezu ziravuga, nuko buzura Roho Mutagatifu batangira kuvuga. Hari niba Roho Mutagatifu akuzuye se kugira ngo ube ikiragi, oya, no kugira ngo uvuge Yezu. Nta muntu ushobora kuvuga ngo Yezu ni Nyagasani atabibwirijwe na Roho Mutagatifu. Abantu benshi bari mu mutego wo kwivugira gusa ngo Nyagasani arabizi, ngo Nyagasani asingizwe. Nibyo ayo magambo uvuze uyavuganye umutima mwiza, ariko gusohotsemo nta bubasha afite. Urabyumva? Ni nk'uwashaka kwatsa umuriro afunze umunwa. Umuriro urawureba, urashaka umuriro w'inkwi nyine. Bamwe wenda bashobora kuba batazi n'uburyo watswa, umuntu ahuhamo. None wowe ufunze umunwa kandi urimo uratsa umuriro, ntibishoboka. Urabyumva? None nawe rero muravuga ngo ye Nyagasani, ukwemera kwacu gushingiye kuguhuza byombi. Niba Nyagasani uwo nguwo ushobora byose, umugenga w'isi n'ijuru, nkuko Abayahudi nyine bamupfukamira, ariko uwo Nyagasani yaje muri Yezu. Umwana wa Yosefu, nkuko abantu babivuga, Yosefu na Mariya ni Nyagasani. Ibyo bisobanura iki niba bivuze gutyo? Ububasha bwose buri muri Nyagasani ushobora byose, umwe wakamije inyanja, umwe waremye byose, umugenga bwose bwinjiye mu isi bunyuze muri Yezu, ariko by'umwihariko bukwinjiyemo kuko wemeye uwigize umuntu, nabwo ubasha bwinjira mu bumuntu bwawe. Niyo mpamvu no iyo uvuze rero ngo Nyagasani Nyagasani, utavuze uti Nyagasani Yezu, utavuga ngo Yezu ni Nyagasani, ntacyo urimo gukora cyakiza roho yawe cyangwa iz'abandi. N'Umuyahudi nuko avuga, kandi Pawulo yari Umuyahudi arahinduka, abona ko ubutumwa bwe nyine ari ukuvuga ko Yezu ari Nyagasani. Hari abantu rero benshi iriyo banga batarizi. Niyo mpamvu nyine Pawulo intumwa atubwira ati ntawe ushobora kuvuga ngo Yezu ni Nyagasani. Bazabisoma hose ku isi, ariko bazabyumva ni bake. Barabisoma hose ku isi kuri Pentecoste, ariko abantu nyine byinjira mu gutwi bisohokera mu kundi bigenda. Ntibazi ububasha bwo kuvuga ngo Yezu ni Nyagasani. Nicyo bisobanura. Yezu ni Nyagasani, Yezu ni Nyagasani, Yezu ni Nyagasani, Yezu ni Nyagasani, Yezu ni Nyagasani. Bakivugira gusa Nyagasani arabizi, Nyagasani asingizwe. Ese abo bazabatizwa ryari mu izina rya Yezu? Bazareka kuba Abayahudi ryari? Ko n'Abayahudi bavuga Nyagasani, kandi abo bantu ni benshi. Aho rero hari ibanga Sekibi ashaka kuduhisha, aho yatsindiwe ko ari muri Yezu, kugira ngo nyine tugume inyuma y'umukiro ari we Yezu Kristo. Niyo mpamvu rero uyu munsi Yezu Kristo ashaka kugukangura akoresha Roho Mutagatifu, kugira ngo nyine niba kubohoye iyo nkuru nziza uyitangaza uvuga uti Yezu ni Nyagasani, Yezu ni Nyagasani, Nyagasani Yezu. Niba urimo gusenga ukavuga uti Nyagasani Yezu, niba urimo gusingiza ukavuga singizwa Nyagasani Yezu, utavuze gusa ngo singizwa Nyagasani ngo urekeraho, afite izina urarimwamburira iki? Ni Nyagasani Yezu. Niko Roho Mutagatifu akubwiye uyu munsi kuri Pentecoste, munsi ukomeye ubutumwa butangiraho, kuko Roho Mutagatifu atatugiyemo nta butumwa bwakorwa. Ubwo rero ubutumwa niba butangiye dukomeza dutangira tuvuga ko Yezu ari Nyagasani. Yezu uri Nyagasani, Nyagasani Yezu, singizwa Nyagasani Yezu. Nyagasani Yezu arabizi, Nyagasani Yezu arabizi. Niba wumvise ibimaze kuvuga
kuri uyu munsi mukuru wa Pentekosti ubwo butumwa ukazabukora uzakira roho yawe uzayikiza byanze bikunze. Iryo zina uzakomeza kuvuga ku rurimi ryitwa Yesu wemeza ko ryatsinze isi, uvuga ko ari Nyagasani, rizakugeza ku mukiro byanze bikunze. Nkuko Pawulo intumwa bitubwira mu Banyaroma 9 mu Banyaroma 10 umurongo wa 9 kugera ku wa 10, niba wamamarisha umunwa we ko Yesu ari Nyagasani, ukemera mu mutima we ko Imana yamuzuye mu bapfuye, uzarokorwa. Nuko rero umuntu yemera n'umutima we kamuha umutungane, yakwamamarisha umunwa ikamuha uburokorwa, ntihazagira uwongera kugucecekesha akubuza kuvuga izina rya Yesu. Yesu ni Nyagasani, Yesu ni Nyagasani, Yesu ni Nyagasani. Reka rero dusoze dusabira abantu bose gusenderezwa ingabire za Roho Mutagatifu, dusabira isi yose hamwe n'umubyeyi Bikira Mariya n'abatagatifu bose mu izina rya Nyagasani Yesu. Dawe Mana ihoraho, waradukunze uduha Yesu, ariko nyamara ntitwamumenya Roho wawe atamutweretse ngo agobotere ururimi rwacu dutangaza izina rye ko ari Nyagasani Yesu. Ubuzima bwacu buhinduke bupfe ku cyaha cy'ubusambanyi, cy'ubusinzi, cy'inzangano, cy'amarozi, cy'ibitutsi n'ibindi bibi byose. Dawe mwiza, girira impuhwe abantu bose bazumvira isengesho cyangwa se bazaribona, kugira ngo bakire Roho wawe Mutagatifu nk'uko kuri Pentekosti bamwakiriye. Vugurura mu buzima bwa buri wese ububasha bwa Pentekosti, ububasha bwa Roho Mutagatifu. Roho Mutagatifu amanuke rwose yuzure buri wese. Dawe mu izina rya Yesu turabigusabye, buri wese niyumva ububasha bwa Roho Mutagatifu bumanukiramo, buca ingogi zose za sekibi mu buzima bwe, bwomora ibikomere bye, aruhuka ku mutima, maze ururimi rwe rugobodoke, atangire kuvuga Nyagasani Yesu, gutangaza izina rya Nyagasani Yesu nta bwoba kugera ku mpera z'isi. Dawe mwiza, mu izina rya Yesu turabigusabye twisunze Bikira Mariya. Yesu Nyagasani, Nyagasani Yesu, uwo masengesho Bikira Mariya, Roho wa Data, Roho wawe namanukire kuri buri wese, maze buri wese avugururwe kandi yakira ingabire za Roho Mutagatifu mu izina ryawe Yesu. Ngwino Roho Mutagatifu, ngwino Roho Mutagatifu, ngwino Roho Mutagatifu mu ngabire zawe zose, usendere buri wese mu izina rya Yesu kubwo amasengesho Bikira Mariya muri Pentekosti, maze uvugurure buri wese mu mutima, uvugurure kiliziya yose mu izina rya Yesu, kandi uhindure isura y'isi mu izina rya Yesu. Ngwino Roho Mutagatifu, ngwino Roho Mutagatifu, ngwino Roho Mutagatifu, ngwino Roho Mutagatifu mu izina rya Yesu, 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 ngwino Roho wa Data, ngwino Roho w'Imana, ngwino Roho Mutagatifu mu izina rya Yesu, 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 ngwino Roho wa Yesu, ngwino Roho wa Yesu mu izina rya Yesu, ngwino Roho Mutagatifu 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 mu izina rya Yesu.
nyagasani Yezu nabane namwe. Ushobora byose nabaha umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu.